Ikaze ku isimbi rya Yesu TV muri kumwe nanjye isimbi rya Yesu coach counselor mentor motivator my family my first ministry My family, my first ministry. Ha, turabakunda cyane. Nimwumva mvuze ubururimi. Nimugira ikibazo dore nashizemo utwuma mu menyo. Appareil, zikiza impingikirane. So, we are very sorry ku kantu kari buhinduke gatoya sinzi wasanga ari nange uri kubyivugira ariko ndikumva wagira ngo iminwa yabaye minini ndumva ntazi ukuntu ndi kuvuga ntabwo ndabimenyera by the way nibwo nkizishyiramo nazishyizemo ejo so turabakunda cyane twishimiye abatugana twishimiye abantu batajya bicara ngo baryame basinzire ibintu biri gupfa babireba twishimiye abantu bumva hari icyo bakora kugira ngo umuryango ugende neza so ngiyo ntego ya my family my first ministry ngiyo ntego ya isimbi rya Yesu TV no kugira ngo tudakurura turekura ahubwo dukurure twubaka mbashimira ni nayo topic y'uyu munsi turavuga ngo mu rugo ninde muntu ufata cyane urugo ninde muntu ukomeje urugo rwanyu ninde the pillar ukomeje urugo izi niba muri kubyumva ariko nabisobanura hari umugabo hakaba umugore hari umuntu muri uba waraterese cyane mujya kwinjira mu rugo ufite urugo ni projet ni umushinga w'Imana ishyira mu bantu mu mugabo no mu mugore bakubakana urugo hanyuma urwo rugo rukazavamo abandi bantu basa nk'aho ari izindi product zikomeza urugo noneho mukabatoza mukabarera bakazabana b'abagabo n'abagore ariko ikintu cya mbere urugo rubereyeho ntabwo ari iziriya products urugo rubereyeho kugira ngo umugabo n'umugore bishime ababiri barutumwe ibyishimo n'umunezero ugira umujyanama wawe wa hafi ugira inshuti ya hafi ugira umuntu ushobora kugucallenginga ugira umuntu ugufasha mu birori ugira umuntu ni ukuri reka mbabwire urugo ruraryoshye ku bantu batabyumva cyangwa se wenda badashaka kubyumva wenda hari ibindi bintu waremye ubiremeye ishusho y'urugo utekereza wenda tuvuge financièrement hari uburyo abantu baba bazi ko ngo ariho ara struggling ari umuseribateri akumva ko nagira mu rugo imiruho n'imihati ye y'ubuzima ye yose izashira iyo bigenze gutyo ugera mu rugo ugatangira kuba agressif ukabona ko inzozi zawe zitari realize ariko ni ukuri reka nkubwire ubashije gukurikiza amahame yose arebana n'urugo wakwishima kuko urugo rwaba rukennye rwaba rukize cyane ni ukuri intego nyayo ubukene bwa cyane burabishye n'ubukire butazi amahame yo kubana nabwo bujya bubiha ntabwo wavuga ngo biragatsindwa ko abantu bakennye tuza abantu badakize ubukene bubi ni ubukene bukeneye amahoro reka nkubwire urugo rukennye amahoro nirwo rukene naho ubundi mu birebana n'ibifatika igihumbi mwakirya mukaryoherwa miliyoni mwayirya mukaryoherwa ariko mudakennye amahoro so muri make ikintu cya mbere mwari mukwiye kwirinda mu rugo ni ugukena amahoro kandi ayo ngayo ni ukuri ni ubutunzi bukomeye rero navugaga ngo ninde muntu ufashe urugo cyane ninde muntu wumva ibyo murimo cyane ubundi iyo umugabo atereta dufite ikibazo cy'abatype atereta akaryama hasi akakwizeza ibitangaza akakubwira ko agukunda akakubwira kuri igitangaza ariko mu kinyarwanda bya bindi bita amareshya mugeni akakuzana
akamera nk'ugufashe ku ngufu akamera nk'ukwingingiye kumukunda akamera nk'aho akwijeje ibitangaza yagera mu rugo kubera ko abagabo n'ubundi mu busanzwe projet yari mu kintu abari kimwe yamara kukigeraho agahindura hanyuma yahindura iyo bageze mu rugo ahita ahindura agashaka noneho gukorera amafaranga ariko hari n'abandi babagome avuga ati namaze kukugeza mu rugo ntukivuyemo maze ndore noneho agatangira kukubwira ibitandukanye n'ibyo yajyaga kukubwira mbere iyo ni torture no bugome ariko mu buzima busanzwe umugabo atereta umugore uko twebwe mu muco wacu ubimeze hanyuma umugore akemera umugore yamworohereza yakwikomeza ariko agera mu rugo akaba umugore hanyuma iyo mugeze mu rugo akanaga test shaka guha abantu babana ariko mbwira n'abantu babaseribateri bari kutwumva mwumvireho kuko aha hantu harakomeye cyane n'ukuvuga ngo ikintu kuvuga ngo iyo ubonye urugo rwanyu ubona arinde muntu ufashe cyane inyungu z'urugo ubona arinde muntu ubikomeza cyane kubikomeza ni nko kuvuga ati ushaka muganire akenshi abagore iyo batugejeje mu rugo niba abagabo baba barushye ukuntu baterese bagatereta cyane hanyuma yakugeza mu rugo ukabona abaye distant abaye nk'aho adahari noneho ukaba ari wowe usigaye mwagira ngo twicare tuganire twicare dupange twicare dukore projet y'abana n'ukabona noneho ni wowe uri kumukurura cyane noneho nkabaza ngo aho kugira ngo uruhe ukurura cyane ugeze mu rugo ntiwaruha utararugeramo ndabwira abahungu bashobora kuba batureba ntuzigere winginga urukundo ngo ugere ku rwego gusabiriza na ba bandi ya terme ngo ukagera ku rwego ubwira ngo wambabariye ko ndi mfubyi kubera ko affaire yitwa urugo ni affaire y'abantu babiri bari macuwa ntago ari ibintu by'abana kuba ku rugo ntago ari ibintu by'abana kuba ku rugo ntago ari ibintu byo kwingingirizwa kuba ku rugo ni projet à long terme voire même indéfini sibyo ya yindi twebwe dusezerana karamata n'umuntu muba mugiye kubana ubuziraherezo kuburyo ugomba kumufata mbere yuko mubana ukamucurika ukamucurukura bikiri mu mutwe wawe ukavuga ati se uyu mutipe ko mukundiye ko afite amafaranga aza kumfata mu rugo afite imodoka umunsi azaba atayifite iyi modoka iguye hamwe ukora analyse ukavuga ati nkunda umuhungu useka neza nkunda umuhungu wirabura bibaye ngombwa kwa b'inzobe akarwara twa tuntu ku mubiri dutuma hose aba umweru aba jaune cyangwa amera nk'umuzungu wakomeza ukamukunda umuntu useka neza ishinya umunsi izatukura nzakomeza kumukunda ugomba kumenya ko urugo atarije y'abana ntagaraga kintu k'abana n'abantu babiri bagomba kubana babishaka urabona uterura tuvuge wenda muteruranye n'umuntu nk'ikazi ya fanta cyangwa ibintu biremereye mwembi mugomba guterura kuko iyo umwe arekuye undavunisha mugenzi we rero iyo muri kuvunishanya bigenda biba ibindi nabwiraga abajene yaba umukobwa uharanire korohereza mugenzi wawe ariko umugosore impande zose ubaze umutima wawe ubaze uti uyu muntu ko nyandikira ka message saa yine zagera ntako yanditse nka panika umunsi nageze mu rugo akamara iminsi ibiri atigeze ambwira ko nkunda uyu muntu azakomeza mbere umugabo nzabyihanganira muri make ni nko kwibwiza ukuri witegura mu mutwe wawe yuko agakino ugiye kujyamo ari agakino gafite option zose zishoboka nkurikije reka mbahe urugero iyo tugiye kubyara ni projet ikomeye cyane n'abaganga bakubwira bati ibi bintu ni iby'Imana amahirwe ufite yo kubaho ni 20% ayandi 80% ntago twebwe tuyaze mbega uruhare rwacu nk'abaganga twebwe icyo dushoboye turakubaho 20% sibyo
noneho njya ndeba ngiye mbyara par césarienne uzareba ibipapuro badusinyisha si césarienne gusa ubyara na opération iyo ariyo yose baragusinyisha iyo ubisomye bagenzi nawe bisomye ndavuga nti ku mwana wa mbere niho ntasomye ahandi najyaga nsoma nka nkumva ngiye kuraga nkumva nanapfuye ahubwo mbere yuko nibyo bindi byose bagusinyisha bikubaho ariko icyo bashaka kuvuga ni iki ni ukugira ngo nyuma yaho ibizaba uzabyirengere niba ariko navuga iyo bibaye gutyo kubera kuba wasinye le pour et le contre iyo bibaye byiza wishima birenze sibyo iyo bibaye byiza urishima cyane uba très reconnaissant nkongera nkafata urundi rugero rwa crédit iyo tugiye gufata crédit inguzanyo ya banki nuko umuntu aba ari excited akenshi udasoma ibyo babanditse mana yanjye uramutse usomye akantu ku kandi kuri crédit ibintu bagusinyisha ukabitekereza ukabyegereza umutima wanayisubiza ukavuga ati musigarana amafaranga yanyu ariko kubera ukuntu umuntu aba ari excited ngo nkire kuyabona nyine bikazana kugora kwishyura bikakuvuna cyane ariko burya ibyiza mu rugo no mu rushako tuzajye duha agaciro cyane le contre kuko iyo bigeze mu rugo ufata n'uremereza murababura hari n'igihe mujya ibihe ugasanga muri iyi minsi niwo uri gufata cyane bwacya undi agafata cyane ariko biterwa na ya matekinike yose mpora mbigisha iyo wigize agatebo uyo rivu iyo wigize ngo ugiye kugera mu rugo ngo niwe ugiye gufata cyane cyane abagore ugera mu rugo ugahita wigira mama ugahita wigira umugore cyane ugahita wigira responsable cyane ugahita wigira umuntu uzi gutanga keya ngaho wamukarabije ibirenge ngaho wamukuru gutuye ngo ni uguha keya umugabo sibyo warangiza bigahita bigaragara nkaho ari wowe nyirurugo n'umuco wacu niko ubivuga yuko umugore ari umutima w'urugo bigasa nkaho umugore ari we nyirurugo umugabo akira kuha kugeza naragukoye akaba yagufata uko ashatse ngo kubera ko yagukoye ariko ndavugana n'abagore n'abakobwa uko witwaye ku mugabo niko agufata ibyo ndibuka ko dukora ubukwe Elve najyaga musaba ibintu njya mbona nabandi nkambwiye se chérie ko twagiye kwa kanaka nkabona barasangira ku isahani imwe nkashaka ngo natwe twarure dusangirire ku isahani imwe nkumva yajya ava mu kazi akampa kabizu akanterura nyine hari ibyo babonye ahandi hari ibyo mba nabaga nabonye mu mafilme hari ibyabaga biri muri filme yo mu bitekerezo byanjye nkumva ndashaka ko abinkorera noneho arangije arambwira umunsi umwe arambwira ati rero sheri reka nkubwize ukuri ibintu ntazakomeza kugukorera njye sinkunda kwirarira ntabyo nzagukorera ntabyo gusangira ku isahani imwe njye sifite rythme y'imirire imwe nawe edaheri urigaburira ibyo ushaka nanjye nigaburira ibyo nshaka ubwo se turarya ibyo dushaka mbona umutipa mbanye umusirikare nyine nkavuga se uyu muntu nta nubwo ashobora no kwijijisha ariko ako kantu karamfashije nyuma nubwo icyo gihe nababaye ariko ni njye urumva nsa nk'uwababaye ako kanya ariko ntago mbabaye nk'umuntu babikoreye umwaka ugashira bagasangira ku isahani mu nyuma yaho noneho ntanamubone ku meza akamubwira turye cyangwa urorere sintaha numva ari uwo muntu waba ubabaye cyane rero icyo gihe ako kantu ko kuvuga ngo ninde ufashe ninde urekuye ninde uriho abagore narindi kubabwira ngo uburyo ki ufasha umugabo wawe niba wigize mama tugera mu rugo ukagira ngo ugiye kuba mama w'uwo mugabo ubundi reka mbabwire ibanga riba mu mugore habamo amabanga abiri akomeye umukobwa wese ubona ucaho hariya ababifite umuntu gitsina gore cyose aho kiva kikagera gifite capacité muri byo muri bo yo kuba umugore
kuba umugore ni ukuvuga ngo iki kuba umugore umugore w'umugabo ukwiseduiza n'ukwigira mwiza n'ukwimanyagura n'ukureshya umutima w'umugabo wawe n'ugukoresha ubwenge bwa kigore bwose ukamenya icyo umugabo washaka ukamenya kumukuramo icyo ushaka ukamenya amagambo ushobora kuvuga ryoshye nubwo nabo bakoresha amareshya mugeni au départ ariko natwe tuwatuza ukuntu ayo mareshya mugeni ushobora kwiyoroshya kugira ngo bigende neza kuko ntako umugabo ashobora kuba romantique utiyoroheje ni nko gushyiramo imbaraga mu cyuma ukizengurutsa kidafitemo amavuta so izo mbaraga z'amavuta mu cyuma nayo umugore ni wowe ushobora kwigira umugore ntara abagore bamwe bajya bigira abantu ngo ibyo ngiye sinabishobora reka nkubwire nuko izo mbaraga uzihishe muri wowe udashaka kuzikoresha ariko izo mbaraga zikurimo imbaraga zo ku pretendinga ukaba ushobora kwishima kandi utishimye ukaba ushobora guseka kandi udasetse hari ahantu biba biri bitewe n'icyo ushaka gukina tujya tubireba no mu mafilme tukabireba n'ahantu umugore wagize icyo ashaka even n'ama adage asanzwe baravuga ngo c'est que la femme veut Dieu le veut bavuze iki bavuze ngo icyo umugore yitumye gukora uzarebe no muri filme bamutumye gushaka gushaka inkuru ahantu cyangwa kugusha umugabo runaka kumuvana kumworoshya uwo mugabo kugeza igihe umuvana kubigiti ukamworoshya izo mbaraga umugore wese zimubamo nuko utazi kuzikoresha ariko ubundi zikurimo zakwiyoroshya uwo mugabo ukamumanura akaba down izo mbaraga Delila yarazikoresheje ashobora Samson Samson wari umunyembaraga cyane ku rwego rw'isi yose ariko Delila yarazikoresheje so izo mbaraga ntago ari ngombwa ngo buri gihe zikore ziri negatif nubwo wenda iyo tuvuze Delila twumva umuntu uri negatif ariko imbaraga ni imbaraga za kigore zishobora kuvanamo umuntu amakuru zishobora koroshya umugabo imbere yawe wowe ntuzabe Delila ngo ujye gushaka Samson w'abandi ariko mu rugo rwawe ushobora kuba Delila umugabo wawe akaba Samson ukamworoshya na ukiyoroshya ukabona icyo ushaka ibyo bintu birashoboka n'ubwenge bisaba ubwenge bisaba ubuhanga bisaba kugira target y'ubuzima bisaba kugira icyo ushaka kugeraho so nakwifuza kuba Delila w'umusamsoni wanjye kuruta ukundi mu Delila wo hanze yaza kugukorana akazi kandi n'ukuri nawe asize hari ufite izo potential izindi mbaraga za kabiri ziba mu mugore ni imbaraga z'ububyeyi umugore agira ni woman agira womb agira inda ibyara mu marangamutima ya kigore ari ya yandi twaze tuvuga ya mbere yo kureshya yo kwikundishwa yo kwigira sexy yo kwibebeza yo gushaka kugera ku cyo ushaka ariko hejuru y'ibyo habaho n'izindi mbaraga noneho za kibyeyi hariyo habaho compassion habamo impuhwe sibyo habamo gutanga habamo kwitangira ko buriya kuva amaraso ubyara ku amezi 9 ntago ari ibintu by'umukino uryama muri position imwe udashobora gukora ibyo ushaka aho gukora ibyo umwana gutegetse gukora ni capacity ba mu mugore yitwa ububyeyi yo gutanga yo kutitaho cyane kutirebaho cyane ahubwo ugashyira undi muntu imbere kugira ngo ukuze ikiremwa muntu ukakigirira impuhwe ukimagine icyo akeneye kuko uyu mwana ari umwana izo mbaraga Imana yazishyize mu mugore ntabwo umwana ajya amenya icyo ashaka ariko umubyeyi afite ukuntu akorana n'umwana akamenya icyo umwana ashaka habe n'abapediatre abaganga b'abana arakubwira ati iyo ngiye kuvura umwana nganira na nyina umuti uvura umwana uva mu mubyeyi we kubera ko umubyeyi arakubwira ati nyamara nagari inzoka njyewe ndabona nusiko nari imperutse kumuha umuti w'inzoka ahubwo ashobora kuba afite ikibazo nk'umumara ashobora kuba afite ikibazo urumva umubyeyi we akavuga gutyo umuganga agahita yumva yakoresha examen ya pancreas yakora examen y'ikindi kintu
ariko abivanye mu mubyeyi so izo mbaraga imana yazihaye umugore ku buryo ushobora gutanga birenze ibyo wowe wakira ikibazo rero kikaza kubahangaha abagore bene data nshuti zanjye nuko erere ya mbere ikosa rya mbere dukora tugera mu rugo tukaba abagore rimwe na rimwe kuba umugore ntubikore za mbaraga za Delila nakubwiraga ahubwo ugahita ufunga imbaraga za kigore cyangwa ntumenye kuzikoresha ugahita ushasha ugahita sasa ukoresha imbaraga za kibyeyi kurinde kumugabo wawe utarabyara ugashaka kumubera umubyeyi washeri wariye ukamureba ukuntu ari kurya igitoki ukavuga ati kingiki cyamurambiye reka muhindurire ukamubera umubyeyi undi nawe akajyaho akiyumva ko ari umwana imbere y'umubyeyi uwo mugabo wawe niba mukibana waratakaje responsabilité ya kigore ugakoresha cyane responsabilité ya kibyeyi babyita mu Giswahili ngo sufuri ubonye zero kubera iki c'est très dangereux mu mugabo habamo ikintu cyitwa a lion man habamo ikintu kiki ego habamo ikintu cyo kuba umugabo abakeneye umuntu yemeza abakeneye umuntu arusha imbaraga abakeneye umuntu aruta none rero iyo umushyize muri comfort zone yo kumubera umubyeyi ukamwereka ko ari wowe karabanza kakamuryohera ntabwo amenya icyabaye psychologically rimwe arakwigarika niho handi umuhamagara cyane ukamaza sheri wariye atambwiye ati ntago ndi umwana wawe atambwiye ariko utwo tuntu twawe twukumbaza nariye wagiye urya ukanyihorera bibaye too much muri handi magambo bakubwiye ngo rekeraho kumbera umubyeyi nkeneye ahantu mba umugabo ibyo bintu niwe wakagombye kubikubaza wowe ntunamureshya ngo umubere umugore umudelila ukoreshe potential zawe za kigore uzishyizaho ntuzi kwimanyagura ntuzi kwigira sexy ntuzi kuvuga akajambo keza ntuzi kumukora inyuma y'amatwi ntuzi warangiza ukishaka kwigira umubyeyi nkaho ugiye konsa ubwire ngo nubwo umugabo yakonka n'umwana konka ariko la manière wonsa umugabo umwonsa nk'umugore ntabwo umwonsa nk'umubyeyi we n'ikimenyumenyi ntabwo rero rifata kwa kundi dufata twonsa iyo bigeze konsa umugabo turabizi twese yuko bikora ukundi kuntu excusez ubanza ntari mbaye umunyarwanda kazi reka ngaruke nongere nitonde mvuge ibintu mu kinyarwanda cyiza cy'umuco w'amasoni navugaga ngo abagore bene data nshuti zanjye izi technique ebyiri ndiho ndazibagira mina ariko mbwira n'abagabo ku rundi ruhande ntuzigere wemerera umugore wawe ngo uryoherwe n'ukuntu ari kugufubika au départ ujye ubireba ubyigobotore hakiri kare umugore uri sexy uzabimufashemo umufashe kuzamura imbaraga ze za kigore n'ubundi yo mu dutereta ndabizi hari abagabo benshi bakunda kureba umukobwa akavuga ati suriya mukobwa yaba umubyeyi mwiza w'abana banjye ariko ntazakubeshye ngo abagabo benshi bakundiye abagore ko ngo nagukunze mbona watanga uburere mu bana atakaza akureba muri angle y'umubyeyi ariko ntakureba muri angle y'umugore ntuzigere utakaza balance y'ibi bintu kumumama kumugore uri kundeba uzabe ufite aya mababa abiri yose akora kimwe nkuko uzi indege iguruka ifite amababa abiri udashobora gukataho kamwe n'indege n'inyoni mu kirere n'igisiga kigomba kuba gifite amababa abiri gutya madame mon épouse mugore mwiza mukobwa mwiza iri somo iri shuri iyaba twarigiraga
ariko amashuri yandi ngira ngo ashobora kuba hari ahantu ba training nk'abakobwa gutya j'imagine ukaba ugomba kuba trend kukuba umugore ukiyoroshya aho biri ngombwa dufite ikibazo cy'abagore muri iki kinyejana cyacu dushaka kwihagararaho dushaka kwirwanaho dushaka kwishyiramo imbaraga umugabo atazasuzugura ngomba kuba mfite ibi umugabo atazasuzugura kwiga no kutiga reka nkubwire ayo mashuri yawe niba uyiga kugira ngo uzemeze umugabo atazagusuzugura you are wrong iga kugira ngo umenye ubwenge iga kugira ngo wongere quality yawe uzaba umugore de qualité umugore de valeur nurangiza wige kugira ngo uzabe umubyeyi de qualité ubu umubyeyi de valeur uzabe umubyeyi w'abana wabyaye s'il vous plaît mugore mwiza uzabe umubyeyi w'abana wabyaye uwo mugabo umubana uzamubera umugore nta yindi shingano usabwa imbere y'uwo mugabo no kubera kumubera umugore il faut savoir mettre les choses à la place c'est qu'il faut à la place qu'il faut c'est bien dushyira ikintu mu mwanya wacyo uyu munsi wa none usanze akabati kanjye keza k'inkweto ari keza ugasanga nagapanzemo amafanta nkagapangamo amalegume muri frigo ukasanga inkweto ukahasanga imyenda yanjye kubera ukuntu agafrigo gatondetse neza nkavuga ngo nzajya nkabikamo imyenda nzajya nkabikamo inkweto hanyuma akabati k'inkweto nkagashyiramo ibiryo nkagashyiramo amafanta nkagashyiramo uducupa kubera kongwa ku kabati ari keza icyo gihe nubwo ibyo bikoresho byaba bihenze wahagira ukavuga ngo you are crazy wasaze cyangwa niko kuntu bisobanura umugore rero wigira umubyeyi w'umugabo we aha ndakubwira iki ari abantu batumva vuba iyo utangira kujya umubwira ngo ikisingikunda nkaho uri kumuhana ari umwana wawe ibi wabikoze nabi ariko se wambaye gute ngo inonge kukoza muri dushe dore ntabwo uzi koga dore inkweto bazihanagura gutya uri kumuha amaleson cyane wigize umuntu wo kumuha amasomo umenye igihe ari burire umenye igihe yasonze yereka nkubwira uwo muntu mubana mubwiye kubana n'umugabo mwabanye afite 28 mwabanye afite 30 yararyaga mbere y'ukuza washobora koroshya gato ukareka izo keya zawe zo kubaza umuntu ngo urarya iki tegura ameza utegura amasahani umurekaze kurya igihe aza gusonzera reka nkubwire mfite abana bari kugira amaduze ku buryo umwana iyo utamuretse ngo akure aba nabi ntabwo bimushimisha nawe umubyeyi kandi uravunika umwana agomba gukura niba mbwira ngo arashaka gukora omelette nka Lucky cyangwa Blessa uriya mukobwa wanjye niba umbwiye ngo urashaka gukora omelette ale genda gukore amagi arahari okay amavuta arahari ibikoresho byose birahari kuki utajya gukora omelette utegereje ngo njyewe mpaguruke njye kugukorera omelette atonaje hanyuma ashama nzamukorera iki hanyuma ebeneza nzamukorera iki abantu byibuze batashyikira kuri cuisine batazi no gufata ipanu genda ubirebe mwirirwa kuri telefone mwirirwa kuri televiziyo muri kureba ibyo mureba ari gihe ntaha bakambwira wenda ngo mama uze kutuzanira mantos tuzanire na fanta coca ngo hari experience bashaka gukora ibyo bintu barabikoze bashyira mantos muri coca po biraturika ngo babirebye kuri tiktok sibyo ndababwira nti rero ibyo bintu mureba aho ngaho niba mudashoboye kureba omelette sibyo ngo murebe ukuntu bakora omelette niba ushaka hamburger cyangwa ushaka izo pizza mujye mubireba ni murangiza mujye kubyitekera aho mbashaka iki umwana kure abe responsable nta muntu ukunda guhora ari umwana n'umubyeyi guhora amubona nk'umwana twese turabizi biratuvuna iyo ugeze imbere ya mama wawe ukabona ari gushaka kukugira uruhinja ariko se nk'ubu ngubu urabishobora no mama narakuze uramubwira ati mama narakuze ndabishobora iyo ubona umubyeyi wawe ugufitiye icyizere cy'uko wakuze biragushimisha noneho imagine umuntu w'umugabo kubona utamufitiye icyizere ko yanariye icyo kintu ngenda kibabwira ko ndiho ndakiga ndari wa muntu ku isahani yawe nkaba uramubwira shari kudashyizeho legume irya n'imboga akambwira ati ariko wowe urandeba ukabona ntabwo nzi ibyo nshaka
kandi koko nkumva nibyo so utwo tuntu twagiye dutuma relationship wimuka mu mwanya utari wawe ugakora ibitari byawe mama we ni mama we umugore we ni umugore we shinzwe kumenya ibiri ku isahani ya Lucky na Blessa na Ebeneza na Shama abo ngabo nkabategeka kandi nabo ubu ntangiye kwitegura mu mutwe wanjye ko igihe kigiye kugera yuko buhoro buhoro ko bagenda bakura nabo bakigaburira ibyo bashaka gusa nkibuka kubabwira nti mwibuke le legume zimaze iki ibi bimaze ibi ariko bagomba kurya ibyo bashaka none kwibaze kuba ubwira umugabo umugaburira igihe ibyo ushaka ukamutegeka amasaha yo gutaha iyo utangiye gutegeka umugabo ngo saa yine zijye zigera uri hano uzi ikintu kibaye uri urakoresha imbaraga za kibyeyi kandi wari gukoresha imbaraga za kigore ugatuma ataha kuri ya masaha ushaka agukumbure atahe nzo urambwira umugabo ngo urataha ryari nze gukora iki akubajije gutyo nze gukora iki ariko ubaye uri umudelira uri umugore uri kuri position yawe nziza y'ubugore uzi utuntu akunda uzi utuntu ushobora kwikora utuntu kamisa ushobora kumwohereza kamwattractinga kakadelila kakagore kurutu kumwohereza message nkaho uri préfet de discipline uri kubwira umuntu ngo amasaha yo gutaharageze tugiye gufunga abarenzi zisaha murasubirayo no way suko kandi gisekeje twebwe nawe umugabo wagufashe nkaho uri umwana we wababara ako responsabilije uzarebi umugabo yizeye neza ko uburere bw'abana ubuze ahana akwizeye akaguha rugari ubikora wishimye gaba ati genda bizi ko kubirebana no kurera umugabo wanjye aranyemera na ukajyaho ukavuga ati kubirebana niki umugabo wanjye aranyemera at least wumva ahantu akugaya avuga ati uyu nguyu we sinzi ko yabigenza aho ngaho ni kakantu keza umugore wese agomba kwiyaranja nubwo waba ukomeye bingana iki urumva imbere y'umugabo agomba kwimagina akibaza ati ndamutse ntariho bano bantu babaho gute hari abagore ajyaho akarwana n'umugabo ushatse kuvuga ko tutazaba turiho umunsi uzaba utakiri hari urandebye ubona sinkomeye it's a man wamuretse ugatetaho gato akakubwira nawe uko kukamubwira ati ntago nzi ukuntu nabaho udahari igihe hari profita kuki ushaka kubaho nk'umupfakazi kandi ufite umugabo kuki ushaka guharanira kwerekana ibibaraga byinshi ni ingaruka z'amateka peut-être twarezwe n'abapfakazi turerwa n'abagabo batari bahari bagiye ahandi hantu tukarerwa n'abagore bijajabira none nawe uri uri manyagura kandi ufite umugabo uratekereza ngo credit zishurwa gute ukarara wicaye n'umugabo akarara wicaye umugabo ninde muri urwo rugo umugore ninde kandi umugabo wawe namara kubona yuko umufashe nk'umwana we umutekerereza azaryama yorose wagerageje ukaba umugore ukagerageza gukora twa tuntu twose ukanajya no mu kazi yego ukagira amafaranga yawe nawe ukayigiramo sexy ukanintervena mu rugo sibyo ukagira ibintu ukora kandi wanabikora ntubikore ngo uzurirarira njyewe ndavunika ngo ube umubyeyi bigeze ahantu uvunika ukananirwa gukora inshingano za kigore inshingano za kigore ni inshingano za kigore inshingano za kibyeyi ni inshingano za kibyeyi izo nshingano ebyiri ni nka ya mababa nta na kimwe kigomba kugonga ikindi yes aho ngaho uzamenya ngo ninde ufashe urugo ninde uremereye urugo niryari urugo rukuremerera ni igihe ushatse kuba umubyeyi w'umugabo wawe cyangwa umugabo ugashaka kuba umubyeyi w'umugore wawe ntago bikunda be a man nurangiza uze kuba a father to your children ku bana bawe ube father ariko ku mugore wawe ube a man sibyo ube a man ube umugabo ugire facture zimwe wishyura ugire umwereke ko uri umugabo uhahira urugo uri umugabo protecting urugo ikintu kirakubita ukabwira madame ngo jya kureba ni nyoko
ngo njya kureba to inzoka irahita ngo ici yo nzoka ikintu cyose kiraba umugabo azaba muri urwo rugo ryawe nawe madame ikintu kibaye reka gikore iyoroshye umubwire uti sheri hari ahantu haje inzoka nawe aragusanga wuriye aragusanga wamanutse aragusanga uri umuplombier aragusanga uri umuelectricien aragusanga uri ibintu byose we umureke yakahe kazi so being a man nk'umugabo ni ugukora ibintu byose byuzuza umugore wawe yishura ni uba wagiye gukora ibintu byose ni uba wahashye ni uba wakoze ibi projet binini binini ni ukuri reka nkubwire ntabwo uri kuba umugabo mu mwanya wawe ibi bintu rero mbabwiye ni ibintu bikomeye bagabo bene data nshuti zanjye bagore beza reka buri wese ahagarare ku nshingano ze nurangiza inshingano za kigore nazibabwiye zose ariko habamo no gusenga buriya kimwe mu bintu bitera confidence nuko spiritualité yawe ibihagaze neza iyo mu mwuka wiyizeye ibyo wizera ntazi ibyo ari byo nge nizera Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza nkizera Imana iri hejuru y'izindi mana izo arizo zose kandi narangiza nkizera confite na mwuka wera ibyo bintu iyo nicaye ndiho ndasenga mpumirije gutya mwuka wera arambira ati isimbi muri iminsi uri umugore ariko nturi umubyeyi tukaganira tukanegosiye na mwuka wera ukuntu tugundagurana nkisobanura ariko bikarangira ngiye hasi ikindi gihe akambwira ati bite byawe ko numva muri iyi minsi uri kwigira umubyeyi wa Herve cyane uriya muhungu ni umuhungu wanjye ariko si umuhungu wawe uwo ni mwuka wera mundekere ariko wowe uba umugore akamaro ka mwuka wera mu rugo umunsi umwe wazabakorera nk'icyo kiganiro ariko nababwira akamaro ka mwuka wera ya mwuka wera ko ari shangazi mwuka wera ko ari umujyanama mwuka wera abantu mutamufite ndamubashishikarije uwo mugabo witwa mwuka wera ni mwiza mu bicuku bya nijoro aragukangura akakubwira ati ujya kuvuga akakubwira ati ndavuze ngo ceceka ugaceceka wenda nko kuri ku mutima ariko akakubwira ati ceceka utaceceka nabwo ukavuga akaza kukubwira tubonye ingaruka zikubayeho no kubera nakubwiye ngo ceceka ukavuga so ni spiritualité nziza ugomba kuba uri macho mu mwuka kugira ngo ube active mu mwuka amatwi yawe y'umwuka akore umwana akora akantu umenya hano gaturutse umugabo akora akantu umenya hano gaturutse umenye ibintu bije ari ibintu by'ibitero bitazahoraho aso kubwira ati humura suku bizahora ari ukuntu tujya turakazwa n'akantu kabaye mu rugo ukarakarana uburemere bw'imyaka 10 kandi ikibazo kibaye ari ikibazo cy'iminota 2 ushobora kumena ikirahure kigura 5,000 cyangwa 1,000 cyangwa bingahe ukarakarira umwana cyangwa umuntu kimenye ku kigero nkaho icyo kirahure gisobanura ibintu miliyari ku buzima bwawe ako mwuka wera ajya dufasha kudoza akakubwira ati calm down kirahure kigura amafaranga ngaho igihe wahereye uvuga ukaza kumanuka ukamanuka ukamanuka so udafite umujyanama witwa mwuka wera ndamugukanguriye kumushaka no kumwuzura harimo n'abamufite ariko bazi ko bakorana nawe mu rusengero cyangwa iyo bagiye guhanura cyangwa iyo bagiye gusenga ariko mwuka wera ajya yinjira muri detail za detail hamwe ashobora no kuguha agatips mu buriri zambaraga za kigore ugahita kubwira ati hindura gutya kora gutya akaraza gukora iyo utamuhaye rero karibu mu tuntu tw'utudetails twawe uri guteka mwuka wera akakongorera akarungo ushobora gushyiramo ibiryo bigahita biryoha ukagira ngo ushobora no gushyiramo umunsi umwe nari ndiyo nteka ndi kwihuta ibishyimbo nshyiramo ibitunguru mpita nshyiramo nyine kwa kundi wawe ibishyimbo bikabiha ubukurikiyeho ngiye guteka numva mwuka wera aranyibukije arambwira ati reka icyo gitunguru kibanze gishye
Oh ndambwiye nti ubona ndi kurya numva biraryoshye ndavuga nti ubona kandi ibyo ngibyo se mu buzima busanzwe ntubizi ko igitunguru kibanza kigashya ugahita wongera ugakaranga hari utuntu nyine tuba turaho ngaho so muri make iki kiganiro nagikoze kugira ngo we kuvunika cyane mu rugo impamvu uvunika uri mu nshingano zitari zawe uri umugabo ukaba n'umugore kubera iki wabonye mama wawe umugabo akaba n'umugore cyangwa wabonye papa abo mugabo akaba n'umugore kibazo cy'abahungu barezwe na banyina gusa nabo bajya bajya hombi akagira kujya mu nshingano zitamureba ukajya mu by'amasuku ukajya kubabazwa nuko abana batiyogoshesheje bikakubabaza bikagera ku rwego rwo hejuru mama niba yarabikoraga kubera ko yari umugore akaba n'umugabo wowe ukaba uyu munsi uhari uri umugabo wafasha abana ukajya kubogoshesha ubundi bintu bikarangira so dufite confusion z'inshingano kubera backgrounds zacu twagiye turerwa n'umubyeyi umwe cyangwa baba banahari bombi ntibakore responsibility zabo neza ku murongo bigatutuma natwe tuvunika iyo tumaze gushaka cyangwa se tukavuna abagenzi bacu please pay attention buri muntu akorere mu mwanya we kandi noneho mugenzi wawe mu gihe atarajya mu mwanya we waba wiyibye gatuka mukorera mu mwanya we mu gihe tugitegereje ko nawe azashobora gukora mu mwanya we My family, my first ministry, turabakunda cyane. Ikaze ku isimbi rya Yesu TV, muri kumwe nanjye isimbi rya Yesu, coach, counselor, mentor, motivator. My family, my first ministry. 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 My family, my first ministry.